Ariko kwa kundi mpora nzunguza sinabyitaho. Cye duhurira mu mujyi. Ndamureba se mwana wa mama. Ndabona niko mbona inda yagukoroze ati yansonze. Ati ariko reka ngire ntahe. Ati hari utahagiye kiwe ni wamwe mutahige iwacu ni ntabwishe. Ati atereka amanuke rero umurongo wo kuri bisi hepfo agatsindwa n'Imana. Oya. Ntari ukorera ati haruguru hano muri iyi nzu yo kwa Ntuza ati niwe. Yakubwiye umurongo? Ati niho nkorera ati mba mvuye mati twe dusohoka saa 11 mu kazi nti. None se ni boss hariya ntagikora aha. Aturumva ati muri iyi minsi baba bafite akazi ataraza nko masaa 2. Hey, itaha wiruhukire dore ntunameze neza. Ati ndagiye ntigera mva mu kiganiro saa 3 ntitwakaje gutahana. Ati izo saha bwo ya bisi bayabonetse noneho ntizigitinda cyane. Ese bwa bukwe bisi kuyu mwana ashatse mu rugo rukize umuryango bimeze bite? Mbaho ariko sinabyitaho ndabyibagirwa njya mu bindi. Mva ko baba baraguze nk'aka depression. Bukeye turahura. Nkubu birarangira ambwira ko ari ku kazi ariko mbona ni umugore usanzwe nkatwe twese. Ukurikije ubukwe nyine ubwo ni umugore usanzwe pari raporo. Mbona narasanzwe ni nkatwe twese. Icyo kintu nguma nkigendana nsigana nibaza ngo ni gute wubakira umuntu ukajya ugira ngo ni nka filime warebye ugakoresha ubukwe bungana kuriya. Hari ibyo abana bagikeneye batarabona. Ariko ndavuga nti tujye twireka kwigira injajwa kwirwa turebuzwa ku mbehe za rubanda. Ariko ibitavuzwe n'umwe dore n'uyu mubyeyi arabirebye aratakambye atariko ati nta kuntu byaba byiza nta kuntu byaba byinshi bigize bikaba. Reka mbabwize ukuri mureke twige projet yo gukora ubukwe bike bake bwiza burimo abantu bake kandi bukwiye. Abadutwerera bo tubitwerereze bisanzwe. Reka mwa bantu mwe buriya bamwe tuza no muri buriya bukwe kubera kwanga intambara yanyu. Ariko tumenye ko umuntu atubwira ati turatumira inshuti n'abavandimwe rwose amahirwe wa 10 ntuzi muzadutwerere ariko ahantu tuzakira abantu bangana gutya mu by'ukuri abumva bazaboneka batumenyesha mbere. Ariko turashimira ko uruhare mugize mu kubaka iyi nkwererano munaduhaye ntizakora mu bukwe gusa na nyuma izaherekeza abana bubakire. Noneho dore imitwe rero dufite abantu bakuru yo gutubura ngo twubakiye abana igitoki tungurusume agapaki igicupa cya mayoneze imwe tangawizi yo mu cyayi uduta twanido tutuzuye aka gakombe kanyirabunuza ngo haye abana iki maze umusaza akifata w'inkorokora ati tusuye aho abana mwabubakiye. Ntabwo mwabubakiye. Ngo twarabubakiye. Kiriya kinyoma cyo kubeshya ngo mwubakiye abana mubasize ngo aho tubatuje mubasize mu nzu bakodesheje y'umunsi umwe ijoro ritarimo. Iriya jambo ngo mwubakiye abana mubasize ku gasozi. Ababyeyi bacu muri iyi minsi ntibazi aho dutaha. Urabizi ko batahazi batwikururira kuri sare. Noneho abajeni bagenzi banyu muziranye bakaba aribo batwara mu mamodoka. Papa na mama na banyoko senye na banyina wanyu bakabasiga iyo. Bakabasiga ahandi mwakodesheje amasaha 2 bagapakira ibintu mukajya kubipakurura ku nzu mwakodesheje. Mwenze umusaza mukuru wambaye karuvati uberewe w'imfura. Ko ari ibitoke noneho bikarenga pasiteri, umushumba, padiri, inyangamugayo, imfura, umuyobozi akavuga ati rwose urugo rushya rw'abana ruhe ko mubasize kuri sare. Mukarubanda mureke duhindure pe. Iki kintu uyu mubyeyi yavuze cyatumye nibuka ibintu byinshi biba mu bugo ngo urugo rw'abana ngo dore hari no twubakiye abana hehe ngo ubwo rero ngo twari twababwiye ubwo duheruka ngo ubu twaje ngo muze tubereke. Bakakoza mu cyumba bagasangamo amasororo 2 bagasangamo twa tuntu twose tw'utuwani turiya tuntu ntibashobora kuturya n'icyumweru. Bakabyo wenda bakabirya amezi angahe da cya gitoki ziriya mbuto zo ku nkoko biriya nibyo mwubakiye umuryango. Ngo urugo rushya rw'abana rwa hehe ko mubasize kuri sare. Biriya bintu mukina muzi ngo muriwe muravuga umuco ni ikinyoma cyubatse ku muryango wacu. Ariyo mpamvu muza kureba imanza z'abatandukanye divorce ziraruta imanza zo gukubita no gukomeretsa. Ariko n'ubundi ubu nibi mushiki wabo yarebye avuga ati basize abantu kuri sare ngo babasize mu rugo. Mwatwikure ngo dore aho twubakiye abana hehe hehe. Kandi iryo jambo riva mu kanwa k'umuyobozi, Ushinzwe umuco, pasiteri, padiri, musenyeri, inyangamugayo, marume, papa wanyu nkunda. Wasanga uwasabye wenda ashobora kuba ari n'umuyobozi ukomeye, ariko akavuga ngo uru ni rwo rugo twubakiyemo abana. Uruhe ko mubasize kuri sare ku kazu gakode kari inyuma ya tente batazamaramo iminsi? Mwaza gusaba rero ati mwakoze kuza i Buganza bwahe? Ahubwo nyuma yo kubasiga kuri sare ati Buganza rero burya tugira ati umwimerere w'urwagwa rwiza wahe ko muri Irebero. Bagahita bazana iki? Bazana champagne. Mwe muravuga ngo mwasabye i Buganza, i Buganza ntabwo ari Irebero. Bakazana champagne. Ubukwe bwacu burimo amagambo y'ibinyoma. Batangire bavugisha ukuri se berura ati hano ku Irebero dufite champagne, umwana mu musize hano nyuma y'itente tuzaba tugaruka. Berure bavugisha ukuri kutari bo banyure. Bitubeshya abantu bakuru barimo barakoresha umuco witwa ngo ni umuco, ngo batuvugishije umuco muhimbano, ariko ni umuco w'ikinyoma. Urugo twubakiye abantu uruhe? Ahubwo ibintu bikomeye. Ati mudusanze rero mu muryango mugari w'umusaza imfura yabo hano i Buganza, murakaza neza. Ibwana cyangwa se mumeze mute? Ngo twambutse ngo akagezi, ngo turambuka tugera dute? Ikinyoma kigenda kandi baturutse ku gisozi. Ibyo biravugwa bikavugwa na pasiteri utubwira ko kubeshya ari icyaha. Ku buryo umwana atangiye akavuga ati umwana niga, umunsi umwana yahagaze imbere ya sakamaza cyangwa umwuzukuru ati grandpa ko wavuze ngo twambutse imigezi cya gihe ngo tukagenda, kandi njye nabonye twakase hano Rebero tukaza kwa tuje hano aho anti habereye ubukwe bwa anti. Nta ntantu hari akararo byibura ngo umwana yibaze ati umugezi wavuze nuwuhe? Atangiye mbwa ati wa mwana ati biriya nibyo bavuga mu bukwe. Umwana avuga ati ati iriya ni imisango, ni kumucumera. Umwana avuga ati kumbe umuco wacu ni ukubeshya. Mureke dukore ubukwe bwa kinyarwanda bw'imfura. Niba iwabo wa Sikovi yari Ibwana Cyambwe hirya, ubwo niyo Kigali. Mwansabye Ibumbogo, ni muzi nyuma yo kumukura Ibumbogo bwa Nkuzuzu Ibwana Cyambwe tukamucyura mu majyepfo amayaga. Ubwo ngeze he? Mu Ruhango wamanutse. Ubwo ariko muzi ubukwe bwabereye ku Irembo, buriya muzi abantu bavuka mu Ruhango, i Muhanga, Kagitumba, Nyagatare, Rubavu, Musanze, Ngoma, Kirehe n'ahandi, muje mugafata iwanyu kuri ya mbuga y'iwanyu. Ugiye gusubiza abantu mu bisharagati. Iyo tubisubiyemo tubiki? None se ba nyiri amatente baraho bate? Aba ngaba bubake hoteli. Dore Perezida Kagame yakoze ibishoboka, ubukerarugendo buri ku gasonyo. Niyo mpamvu uyu munsi abakinnyi ngo ibihumbi ntibuka umubare bavuze, niba ari 10,000 niba ari biki, baje kwiruka i Kigali n'amagare. Hoteli bararemo, inama ntibuka amoko zizakira, tente nizibura abantu ntibazubakamo amahoteli y'inyenyeri 10 nibazibaho. Umuntu ufite ubushobozi bwa tente afite ubushobozi bwa hoteli. Uzi imyaka bamaze bakira amafaranga? Uza mu myaka bamaze bafite amafaranga bayashora muri business, baguramo amamodoka yo gukodesha mu bukwe. Ntabwo ari yakodeshwa mu bukwe, bayakodesha muri izi nama zaje, kandi izi nama zaje abazigendamo izo modoka baryama mu mahoteli. Mwubaka amahoteli, mwubaka inganda, aho kubaka tente zo kugira ngo duhenderwemo urugo kuriya tubesherwemo. Mubyeyi uneze amatwi, kwa kundi wasize umwana wawe kuri tente Irebero, undi ukamusiga Kacyiru, undi Remera kuri tente, aho mwatwikure mukajya mu mabisi mukagenda. Uko basiga nuko bata ku mata, mukabata kuri tente mubeshya ngo ni mu rugo ngo mwubakiye abana. Ruriya rugo usibye Yesu wapfuye urusigaraho na Mariya nyina w'ababyeyi twese agakomeza agahagara ku bana bacu, naho ubundi ruriya rugo rwakabaye rusenyuka mu gitondo. Rugo rutagira umubyeyi uza aho ruba. Nahe ngo ziraramba ahubwo turakomeye izi ngo dusaziyemo. Twakabaye twaravuyemo muri mirongo. Ubukwe burarangiye, nta bukwe tukigira. Umushuwa basora bibukije ariko. Arabibukije. Ibi bintu tubimazemo igihe. Ko nawe iri ari statement. Yaganiriye. Ariko yaganiriye. Birahwitura se. Uzi ikintu cyiza? Ni umunyabwenge, ni umubyeyi, ni umuhanga, ni umuyobozi. Abantu mwongere musome iyi message y'umushu w'abashu. Uwo ni Madamu Louise Mushiki wabo, akaba mukuru wacu, akaba umubyeyi wa benshi, akaba umuyobozi twese abagore twifuza. Tukavuga ngo iyaba umukobwa mbyaye yabaga nka Mushiki wabo. Yatanze ubutumwa mu bwumvi. Nta kintu cyiza nko kugira akamaro abandi bantu. Niyo mpamvu byo navugaga kuri première dame wacu nibyo imbuto ikora, kugirira akamaro undi muntu, kuba généreux. Ni ikintu cyiza cyane iyo ukiri muto. Hari ubwo utangira gukura ukavuga uyu namufasha iki, nagira iki. Kugira inshuti yaba ifite ikibazo ukayiba hafi, kugira umuntu ufite icyo akeneye wowe ufite byinshi ukamuhaho, ni ikintu cyiza. Njye nemera ko no mu buzima bituma nawe ugira amahoro, kugirira abandi akamaro, cyane cyane abo mungana, ukamugira inama akagutuka cyangwa akagusuzugura, ariko ujye ubikora. Kugirira abandi akamaro ni ikintu gikomeye cyane.